Ati Imana yaremye cyangwa se Umuremyi yaremye imitima. अपना दिल Ni amagambo. बनाया है। Ati Umuremyi yaremye umutima, yarakundemeye ngo tujye mu rukundo, yarakuremye ngo ujye mu rukundo, nanjye arandema ngo mbe umwicanyi warwo. Made me the killer, ngira umwicanyi. Nyagasani avuga turore genzi. Birababaje, biteye agahinda. Uzi gukunda umuntu ukamwimariramo nyuma yaho ko kwanga cyose rero n'ahandi mahitamo aba afite. Umva ngo iyo ntabwo ariyo kamere yacu gushengura imitima. Mugenzi baracyaririmba. Ntabwo twenda mu maso yacu ukundi bagereho, ntabwo aribwo bwiza bwacu karemano kugira ngo dushengure imitima y'abandi. Nta nubwo twaje kuba ngaha twahindura mu maso yacu kugira ngo dukore ibindi, tugambane. Mugenzi, umusore arabibona. मेरे साथ चलते चलते Kubera iki कहाँ ठहरे? Warekeye kuba wajyana nanjye मेरे साथ kandi twatangiranye urugendo? कहाँ ठहरे? Arabaza kubera icyo warekeye kuba watangirana urugendo nanjye. कैसे? Gute nagera urugendo njyenyine? तुम Niba ufite ubwoba, साथ चलते चलते kubera icyo warekeye aho nyuma yo gutangirana urugendo nanjye, niyo mpamvu watumye uhagarara. चलते Mugenzi, umusore arareba ndetse akareba umukobwa bikamubabaza. Ndetse ku munsi wa none turi kumwe na Katharina Kayifu, ndetse tukaba turi kumwe na Bipasha Pasu, Anil Kapoor na Akshay Kumar mu gafilime kacu bise.